Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iki ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuba tuje gukosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Impamvu tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa, ibibazo biragaruka, nugerwaho uzabona ibibazo byose warabibonyeho. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nshyizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda bashyiriraho na bino bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizame. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufatire kode nziza. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Nimutwandikire cyangwa muduhamagare, ni kuri 0789351626, tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu, ndizera ko wamaze gukanda subscribe aho hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho y'uruziga kuko iyi ntabwo ari mpande eshatu, ntabwo ari mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A, aho guhagararwamo n'abanyamagare imbere. B, aho abana bagenewe kwiga gutwara amagare. C, inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. D, abanyamagare bagomba kuva ku igare bakagendesha amaguru. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni C, inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bitegeka. Ikintu cyose kiri mu kirango baba bari kugitegeka. Harimo abanyamaguru, aba ari inzira y'abanyamaguru itegetswe. Harimo ikinyamitende, aba ari inzira y'ibinyamitende itegetswe. Harimo wenda nka velomoteri, aba ari inzira ya velomoteri itegetswe. Hano harimo ibinyamitende n'abanyamaguru, niyo mpamvu duhisemo C, inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Utari wagihisemo ndizera ko n'icyambwa kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bitegeka. Tugira amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda. Video irahari, nyandikira cyangwa usubire kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV urebe iriya video nabakoreye. Urasoza kuyireba nta kibazo cyerekeye ku byapa cyakugora. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijuru rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Mu ntera ingana iki nijoro igihe ijuru rikeye? A, metero 100. B, metero 50. C, metero 40. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni C, muri metero 40. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo aba agomba kumurika nibura mu ntera ingana na metero 40. Amatara yo kubisikana. Noneho amatara ndangaburumbarare ni muri metero 200 nibura. Noneho amatara maremare ni muri metero 100. Noneho amatara ndangacyerekezo ari byo mwita ngo ni ibinyoteri ni muri metero 150. Ibyo byose mba mbikubwiye hakiri kare kubera ko nzi ko ari ibibazo bababaza, kugira ngo ure nabyo mu kizamini wakora mu kanya ubifiteho amakuru uhita ubikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda nka Rwanda Driving College TV. Bibutsa ko kode ziri kuboneka, mbwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, ufatire kode nziza. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Nimutwandikire cyangwa muduhamagare, ni kuri 0789351626, tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyiri karita cyangwa biranga ikinyabiziga
kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro haba mu magambo cyangwa mu baruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A, mu mezi abiri, B, mu kwezi kumwe, C, mu minsi 15, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo kubera ko iyo bibaye ngombwa ko ibyari byanditswe bireba nyiri karita bihindurwa, bimenyeshwa ibiro by'umusoro mu minsi 8. Hano hari ahantu ubonye yanditse mu minsi 8, ntaho. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko hari ikindi kibazo babaza aho usubiza mu mezi 2. Nk'iki kinyabiziga kitagikora cyangwa cyaroherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bikurwaho bikoherezwa mu biro by'imisoro. Ibyo byo bikorwa mu mezi 2, ariko iyo bibaye ngombwa ko ibyari byanditswe bireba nyiri karita ari byo byonyine bihindurwa, ibyo bikorwa mu minsi 8. Ikibazo cya 4 kikabaza ngo amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'iry'ibivuzwe haruguru. Ni ibihe binyabiziga biba bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'iry'ibindi binyabiziga? A, ibinyabiziga ndakumirwa. B, ibinyabiziga bikora ku mihanda. C, ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2.10. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. A, ibinyabiziga ndakumirwa, na B, ibinyabiziga bikora ku mihanda ni ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri D. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibinyabiziga ndakumirwa n'ibinyabiziga bikora ku mihanda byo biba bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'iry'ibindi binyabiziga. Ndakeka ko mujya mubibona, wenda agiye gutambuka umuyobozi hakaza kiriya kinyabiziga ndakumirwa kiri imbere y'izo modoka z'abayobozi. Wumva ukuntu kivuze ihoni, ntabwo biba bimeze nk'iby'ibindi binyabiziga. Niyo mpamvu duhisemo D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Utari wahisemo n'ikiza mu kizamini wakora mu kanya uhite ugikora. Ikibazo cya 5 kikabaza ngo icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse ibinyamitende 2 n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira. Kiba gifite ibimenyetso cyangwa ibirango by'amabara asate: A, umweru n'umukara, B, umutuku n'umukara, C, ubururu, D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A, umweru n'umukara, na B, umutuku n'umukara bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri D. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni B, umutuku n'umukara. Icyo cyapa kibuza ibindi binyabiziga byose kunyuranaho ibumoso uretse ibinyamitende 2 n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande. Kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Kiba gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru, ibirango haba harimo imodoka 2, iri iburyo ibisa umukara, iri ibumoso ibisa umutuku, bivuga ko nta modoka yemerewe kujya ibumoso. Rero bari batubajije amabara y'ibirango ni umukara n'umutuku. Niyo mpamvu duhisemo B. Niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Utari wahisemo ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 6 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura. Icyapa gifite ishusho ya mpande enye, umuzenguruko w'umweru, ubuso bw'umuhondo, nta kirango. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A, uburenganzira bwo gutambuka mbere. B, uburenganzira bwo gutambuka mbere mu yandi masangano y'umuhanda akwegereye. C, ibyago imbere mu masangano y'umuhanda ukwegereye. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri na B ikaba ari igisubizo cy'ukuri. Aho ni kuri D. Hano weho urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cy'ukuri nta kindi ni a, uburenganzira bwo gutambuka mbere. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere, iyo ukibonye aho hantu ugeze uba ufite uburenganzira bwo guhita uhatambuka mbere, kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda rero byo gutambuka mbere. Hari abantu bakunda guhitamo b, ngo uburenganzira bwo gutambuka mbere ngo mu yandi masangano y'umuhanda ngo akwegereye. Hoya, ukugitambuka mbere aho ngaho ukibonye, ntabwo urajya gutambuka mbere mu yandi masangano y'umuhanda ari aho ngaho hegereye icyo cyapa, ahubwo utambuka mbere aho ubonye icyo cyapa. Rero uba ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere iyo ubonye kiriya cyapa. Ndizera ko waramutamo a, ndizera ko waramutse yandika ku gapapuro. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turangacyerekezo tumenyesha iki? A, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B, ahegereye umurongo ukomeje. C, igabanywa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. D, A na C nibyo. A, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira, na C, igabanywa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, ikaba ari igisubizo by'ukuri. Aho ni kuri D. Hano wewe urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cy'ukuri nta kindi ni C, igabanyurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Byaba byari ibisate bine bikaba bigiye kuba bitatu, byaba byari bitatu bikaba bigiye kuba bibiri, byaba ari bibiri bikaba bigiye kuba kimwe. Rero cyerekana igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Ndizera ko waramutamo C, ndizera ko waramutse yandika ku gapapuro. Ikibazo cya munani kikabaza ngo ahantu ho kugendera mu muhanda yerekanwa n'ibimenyetso bimurika, ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda. Ntibishobora kuhagenda ku buhe buryo? A, biteganye. B, ku murongo umwe. C, A na B nibyo. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahantu ho kugendera mu muhanda yerekanwa n'ibimenyetso bimurika hariya kuri feruje, ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda biteganye. Hoya, birashoboka ko byagenda biteganye, cyane cyane ku bantu batembereye muri Kigali ubona nk'imihanda ibiri ijya mu cyerekezo kimwe. Birashoboka ko ikinyabiziga kimwe cyaparika iburyo ikindi ibumoso bikaba birateganye. Ku murongo umwe, kimwe kiri imbere ikindi kiri inyuma yacyo, ibi byo nibyo bikunda no kubaho. Rero bavuze ngo ntibishobora kuhagenda biteganye ngo cyangwa ku murongo umwe, kandi bishobora kuhagenda biteganye cyangwa biri ku murongo umwe. Ubwo hano duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ariko baramutse bavuze ngo ibinyabiziga bishobora kuhagenda biteganye cyangwa ku murongo umwe, twahitamo C ko A na B ariko ari ibisubizo by'ukuri. Hano none bavuze ngo ntibishobora kuhagenda biteganye cyangwa ku murongo umwe, kandi bishobora kuhagenda biteganye cyangwa biri ku murongo umwe. Ubwo rero ujye ureba ririya jambo bakoresheje, niba bavuga ngo ntibishobora kuhagenda biteganye cyangwa ku murongo umwe, uhitemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba bavuga ngo bishobora kuhagenda biteganye cyangwa ku murongo umwe, uhitemo C, uvuga ko A na B ari byo. Rero ndizera ko uko barakibaza kose urahita ugikora, kubera ko mba mbikubwiyeho hakiri kare. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda zishobora kugaragazwa n'ibikoresho ngarurarumuri. Ibyo bikoresho bigomba gushyirwaho ku buryo abagenzi babibona. Ijambo abagenzi bakoresheje ntabwo bari kuvuga abanyamaguru, none bari kuvuga iki? N'abayobozi b'ibinyabiziga ndetse n'abandi bari gukoresha inzira nyabagendwa. Babibona ku buhe buryo? A, babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ritukura. B, iburyo babona iby'ibara risa n'icunga rihishije gusa. C, babona iby'ibara ry'umuhondo ibumoso. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo,
ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni de, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndizera ko waramusamo de, ndizera ko waramutse ukiyandika ku gapapuro utari wayihisemo. Ndizera ko n'ikimuga kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa rimwe mu mezi 6. Ibihe binyabiziga? Ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange. B, ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. C, ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni de, ibisubizo byose ni ukuri. Batubwiye ngo nibe ibinyabiziga bishobora gukorerwa isuzumwa rimwe mu mezi 6. Ni ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange. Ukibuka ko bishobora no kugira umuvuduko wa kilometero 60 mu isaha, biba bigomba kutawurenza. Ni ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara. Bino dukoresha turi kubigisha gutwara n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. Toni ni urugero rw'uburemere, aho toni imwe iba ingana n'ibiro 1000. Ndizera ko waramusamo de, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro utari wayihisemo. Ni cyiza mu kizamini wakora mu kanya uhita ugikora. Bibusa ko kode ziri kuboneka. Mbwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, nkufatire kode nziza. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online. Wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Nimutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. Tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo icyapa gikoze mu ishusho ya mpande 3 kimenyesha. Kino cyapa kimenyesha iki? A, ibyago. B, ibibujijwe. C, bitegetswe. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ibyago. Kino cyapa gifite ishusho ya mpande 3 kimenyesha ko hari ibyago. Nuvuga ngo kino cyapa bakunda kugikoresha nk'iyo habaye impanuka. Wenda se ni ikimodoka cyapfiriye mu muhanda. Niba yari ikamyo ntiwayiterura mu muhanda. Ahubwo iyo ufite kino cyapa kiburira cya mpande 3 ugishyira muri metero 25 uvuye aho ikinyabiziga cyawe cyahagaze, kugira ngo abandi bari gukoresha umuhanda baze kumenya ko mu muhanda harimo ibyago, bamenye ko bagomba kwitonda. Rero kimenyesha ko hari ibyago. Noneho iyo ari wowe ukibonye umenya ko ugomba kugabanya umuvuduko uteganya icyago imbere yawe. Ndizera ko rero waramusamo A, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitesse idakora. Ibyo bintu bibaho se? Bibaho byabaho ryari? A, igihe kigenda hamanuka. B, igihe gikurwa n'ikindi kinyabiziga. C, igihe gifite feri y'urugendo. D, ibisubizo byose nibyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, igihe gikurwa n'ikindi kinyabiziga. Nuvuga ngo uburyo bwonyine ikinyabiziga kiba cyagenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitesse idakora ni igihe gikurwa n'ikindi kinyabiziga. Mujya mubibona nk'igihe cy'impanuka, ikimodoka cyaguye munsi y'umuhanda, haje ikindi kimodoka kugikurura. Icyo kiri gukururwa uretse kuba kiri kugendesha amapine gusa, moteri ntiba yaka na vitesse ntibiri gukora. Rero igihe gikurwa n'ikindi kinyabiziga nibwo buryo bwonyine ikinyabiziga gishobora kugenda mu nzira nyabagendwa cyangwa se mu muhanda moteri itaka cyangwa vitesse idakora. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo buri modoka cyangwa buri remorque ikuriwe n'iyo modoka bishobora kugira itara risa n'icyatsi kibisi bituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rigomba gushyirwa ahakurikira. Iryo tara riba rigomba gushyirwa hehe ku kinyabiziga? A, hafi y'inguni ibumoso bw'ikinyabiziga. B, nyuma hafi y'impera y'iburyo bw'ikinyabiziga. C, nyuma hegereye inguni y'iburyo. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza
neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, izo cy'ukuri nta kindi ni de, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ni ukubera ko icyo kinyabiziga batubwiye ko iryo tara ry'icyatsi urikoresha werekana ko wabonye ikimenyetso cy'uwitegura kunyuraho. Umuyobozi w'ikinyabiziga guturutse inyuma akweretse ko ashaka kukudepasa, kugira ngo umwereke ko wabibonye ko ashaka kukunyuraho, ukoresha itara ry'icyatsi kibisi. None rishyirwa hehe ku kinyabiziga? Rishyirwa inyuma hafi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga. Ubundi yakagombye kuba ino B, ariko hari abashyizeho iburyo kandi bakagombye gushyiraho ibumoso. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko impamvu mbitinzeho ndabizi hari n'icyo kibazo noneho bakiguha babikosoye. Niba bikosora uhita ubikora, niyo mpamvu mba mbivuze hakiri kare kugira ngo uhure nabyo mu kizamini wakora mu kanya ubifiteho amakuru uhita ubikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko kibabereye imbogamizi, kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kiburire hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga. Ariko ntibireba ibinyabiziga bikurikira. Ntibireba ibyo binyabiziga: A velomoteri, B ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, izo cy'ukuri nta kindi ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri. Velomoteri n'ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande byo ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana mu gihe babihagaritse. Naho ibindi binyabiziga byose byo bigomba kugira ukuntu bigaragazwa kugira ngo biburire hakiri kare abandi bayobozi bari kuza babisanga. Urugero, niba bahagaritse nk'igikamyo bagiye kumubaza ibyangombwa, hari ukuntu kirakomeza kugaragazwa kugira ngo abaza bagisanga bamenye ko kibabereye imbogamizi, kubera ko gitwara umwanya munini ku buryo utakibonye ushobora kuza ukakigonga. Ariko nka velomoteri n'ipikipiki byo n'ubundi bizatwara umwanya muto ku buryo bitabangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga. Niyo mpamvu byo ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana. Ndizera ko ramsamo C, ndizera ko ramskyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo abanyamaguru batatanye cyangwa bagize udutsiko tudafatanyije gahunda kandi batanayobowe n'umwarimu bategetswe kunyura mu tuyira turi ku mpande z'umuhanda no ku nkengero zigiye hejuru. Uretse ubutaka butsindagiye butandukanye imihanda ibiri bwo kunyurwamo gusa n'aba bakurikira: bwo kunyurwamo gusa n'abandi, A abanyamaguru bashaka guhagarara akanya gato igihe bambukiranya umuhanda, B abanyamaguru bagize udutsiko tw'abantu benshi, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A abanyamaguru bashaka guhagarara akanya gato igihe bambukiranya umuhanda. Bishatse kuvuga iki? Ubundi abanyamaguru niba bari kugenda mu muhanda mugomba kugendera kwa ziriya nzira ziri impande z'umuhanda. Noneho buno butaka butsindagiye butandukanye imihanda ibiri ni nk'ino jaride biri hagati mu muhanda. Ku bantu bateye imbere muri Kigali murabizi, hariya rero hagati uba ubujwe kuhagendera. Hariya ariko uba ushobora kuhagarara mu gihe uri kwambukiranya umuhanda ugahita ubona wenda haje ibinyabiziga byinshi. Buriya butaka ushobora kubuhagararamo akanya gato, ariko ubujijwe gukomeza kugendera muri hagati. Ndakeka ko ramstamo A abanyamaguru bashaka guhagarara akanya gato igihe bambukiranya umuhanda. Ndizera ko ramskyandika ku gapapuro. Tari wahisemo, ndizera ko n'icyambuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa urabona gifite iyihe shusho? Ese ni uruziga? Ese ni mpande eshatu cyangwa ni mpande enye? Icyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A birabujijwe ku binyabiziga bitwara abakozi ba leta. B birabujijwe guhagarara umwanya munini.
se birabujijwe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo. D parikingi. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni B. Birabujijwe guhagarara umwanya munini. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Ahantu kibonye uba ubujijwe kuhaparika ikinyabiziga cyawe umwanya munini. Uzahaparika akanya gato nka kwa kundi umuntu aba ashaka kuva mu kinyabiziga, cyangwa hari umuntu ugiye guhita yinjira mu kinyabiziga cyawe, cyangwa se hari utuntu bakuzaniye ugiye gufata mu gihe kitarenze nk'iminota runaka mike. Ndakeka ko ramusamo rero B. Ndizera ko ramusi yandika ku papuro. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kurenga uretse ryari. A agomba kunyura ku kindi kinyabiziga. B gukatira ibumoso. C guhindura cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda. D ibisubizo byose nibyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose nibyo. Uriya murongo urombeje hagati mu muhanda uvuga ko umuyobozi abujijwe kurenga. Waba ucagaguye waba udacagaguye uvuga ko umuyobozi abujijwe kurenga. Ariko iyo ucagaguyeho uba ubujijwe kurenga, ariko ukaba wawurenga bibaye ngombwa. Biba ngombwa ryari? Mu gihe agomba kunyura ku kindi kinyabiziga, ari byo mwita kudepasa, cyangwa se ugiye guhindura cyangwa ugiye kujya mu kindi gice cy'umuhanda, cyangwa se ugiye gukatira ibumoso. Niyo mpamvu duhisemo D. Ibisubizo byose nibyo. Niyo mpamvu tuyanditse ku papuro utari wahisemo. Ndizera ko n'icyambwa kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo 2 yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari. Icyo gice cy'inzira nyabagendwa cyangwa igice cy'umuhanda kiba kigenewe iki? A inzira y'abanyamaguru. B agahanda k'amagare. C A na B byose ni ukuri. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni B. Agahanda k'amagare. Batubwiye ngo ni igice cy'inzira nyabagendwa, cyangwa se ngo ni igice cy'umuhanda. Ucyumva ngo ni igice cy'umuhanda, n'ubundi ugomba guhita umenya ko kigomba kunyurwamo n'ibinyabiziga, ariko ngo gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza. Muri make nta modoka yacamo. Kiba kigenewe iki? Aba ari agahanda rero k'amagare, cyangwa ahantu hanyura ibinyamitende. Ndizera ko ramusamo B. Ndizera ko ramusi yandika ku papuro utari wahisemo. Ndizera ko nikiza mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda ukingirijwe n'imodoka ihagaze, ni iki wakora? A guhagarara hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza. B kwihuta wagera imbere aho ushobora kureba ugafunga ikindi cyerekezo. C gutegereza abanyamaguru bakakumenyesha ko nta kibazo wakata. D guhindukiza imodoka vuba kugira ngo ushake indi nzira wakoresha. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni A. Guhagarara hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza. Urabanza ugahagarara kugira ngo udateza impanuka ibindi binyabiziga ugiye gusanga mu muhanda. Hanyuma ukagenda gake gake, ukagenda buhoro buhoro witonze kugeza aho ureba neza, ukinjira mu muhanda udahubaguritse. Kubera ko uhubutse ugahita winjira mu muhanda wihuta, ushobora kugongana n'ibindi binyabiziga ukabateza ibyago. Ibyo byago barimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu mugomba kugenda gake gake mwitonze kugeza aho muri buze kureba neza.
ndizera ko ramsamo a, ndizera ko ramusyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma cyabajijwe mwa kino kizamini cy'uyu munsi kirabaza ngo mu gihe uri mu rugendo rurerure mu muhanda urombereje ibice byinshi, ni iki wakora mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi? Turi abantu, ntabwo turi amarobo. Birashoboka ko ushobora kuba uri mu rugendo ukaba wagira ibitotsi. Uba ugomba gukora iki mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi uri mu rugendo utwaye ikinyabiziga? A, gucuranga umuziki cyane, ugahita ucuranga amapiyano. B, kwihuta cyane kugira ngo usoze urugendo vuba. C, kuva mu muhanda urombereje ibice byinshi ugahagarara ahantu hateganye, mu gihe kuri D bari kurubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni C, kuva mu muhanda urombereje ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye. Uva mu muhanda urombereje ibice byinshi kagenda ugaparika ikinyabiziga cyawe ahantu hatekanye. Murabizi ntiwatwara ikinyabiziga uri gusinzira. Noneho ugasohoka nko mu kinyabiziga ugafata akayaga, wakumva ibitotsi bishize ukabona kongera gusubira mu kinyabiziga, ukabona kongera kujya gutwara. Ndizera ko rero waramusamo C, ndizera ko waramusyandika ku gapapuro. Utari wahisemo, ndizera ko n'icyambwa kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ndizera ko kino kizamini dukosoranye hari ikintu kigufashije. Kanda subscribe aho hasi hasa umukara kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujye urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda bashyiriraho na bino bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizami. Ukeneye kode tubwira ko rero ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, utubwire ubwoko bwa kode ukeneye tugufatire kode. Si ukeneye ku ruhushya rwa burundu, kuri kategori zose kode zirahari, cyangwa ukeneye ku ruhushya rw'agateganyo, kuri provisoire ibizamini biri gukorwa buri munsi buri saha. Rero nimutwanye cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda cyangwa se mudasobwa, turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Nimutwandikire cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626, tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ndabakunda cyane, Imana ibamugisha, mugire ibihe byiza. Abari hafi gukora amahirwe masa.